Ibyo wakora byose wagira kangahe? Yego. Iyo babo. Yes. Sinabibabwiye. Inyama n'imwe, isambusa n'imwe. Ase mwamuretse. Izina ry'Imana yo mu ijuru. Have bite? Oya, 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 ntacyo, dukomeze hano. Twakomeje. Era. Dukomeze. Era, era. Ahubwo gutinda kwanyu niko Era, kuri era, ni gutuma utombora. komeza. Nyaxo, n'umuceri ni uwawe, nyabuneka mwana wa mama, mayonnaise irahari. Nongeye kubashimira mwebwe mudahwema gukurikirana ibiganiro bya Paris TV. Kora subscribe hanyuma Paris Rwanda, okay, kaya. Nongeye kubashimira mwebwe mudahwema Oh, muceceke. Ndashaka kwigana politikanga. Okay, twagiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yesu ashimwe, isabato nziza, Kristu Yezu akuzwe. So nkuko muri kubibona rero, tugarutse kuri Paris Rwanda. Kora subscribe niba utarayikora kugira ngo tujye tukwihera iminyenga, hanyuma tugurukane muri ino si y'ibibazo. So nkuko muri kubireba, Nibyo ariko ni si ibibazo. Ah, nibyo, ni si ibibazo. Komeza, komeza. Hanyuma twari turi kumwe n'uwo bita Mujomba, muramumenyere muri game yacu nk'ibisanzwe. Hanyuma tukaba turi kumwe n'umugabo bita Patino, muramumenyereye nawe. Hanyuma tukaba turi kumwe n'uwo bita Jado, we ni mushya ariko niba mwarebye game za mbere mwamubonye. Hanyuma n'uwo bita Olomide nawe muramumenyereye, ndetse nanjye ni Puisa Kabwisa nk'ibisanzwe. Iburyo bwanjye rero, nk'uko mubizi, buranga abantu bicara iburyo nibo Imana nabo izaha ijuru. Hanyuma uyu nguyu bamwita Nyakso nk'uko mumenyereye muri game zacu. Uyu nguyu bamwita Era, nawe ni mushya muri game zacu. Hanyuma uyu mutipe bamwita Mugande Faizo Varnov, murumva ko ni umugande bivanze ya. Hanyuma tukaba turi kumwe na Kembo, muri kumureba. Hanyuma rero game yacu ukuntu iteye hano nabibasobanuriye. Hano harimo udupapuro, muri kano ka envelope harimo udupapuro turimo yego cyangwa se oya. Ubwo nuramuka utomboye yego cyangwa se yes cyangwa se oui, urarya. Hanyuma nutombora oya cyangwa se no, na non mu Gifaransa byose ni kimwe, ntabwo uri burye, uraba uciye icyo bita isheni. So rero ndumva twatangira tutagiye kure, reka ari njyewe baheraho nk'uko babivuze. Dore ndakazamuye. Kandi ugize ubwo Kwereka muri kamera. Agapapuro hano nzajya nerekana muri kamera. Hanyuma nk'ibisanzwe n'ubundi nta mahirwe njya ngira, ni no, turagashyira hasi. Ego. Ariko yavuze itrombi ngo abantu b'ibumoso ngo ntabwo bazajya mu ijuru, ngo ab'iburyo nibo. Oya, ijuru se mubizi gute niba tutarigeze? Ubu hari ahandi hantu uzabona ibintu nk'ibi? Iri ni ryo juru. Ugiye gutombora, ibyo wakora byose wagira kangahe? Yego. Iyo babo. Yes. Sinabibabwiye. Inyama n'imwe, isambusa n'imwe. Ase mwamuretse. Izina ry'Imana yo mu ijuru. Have bite? Oya, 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 ntacyo, dukomeze hano. Twakomeje. Era. Dukomeze. Era, era. Ahubwo gutinda kwanyu niko Era, kuri era, ni gutuma utombora. komeza. Nyaxo, n'umuceri ni uwawe, nyabuneka mwana wa mama, mayonnaise irahari. Reka turebe Nyaxo batombora. Yesu, vaho, vaho, vamo, vamo, vamo. Kandi umuntu uri burebe turahita Ntabwo tumukuramo. wemerewe kurebamo, tombora rimwe. Urarya inyama cyangwa se igi cyangwa iki. Vamo, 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 vamo. Era ufete. Vamo, vamo, vamo. Yes ni nyinshi. Tombora. Era na tuba tuburanye nawe ubundi. Yes we no no. Sawa. Kandi mana, mana, mana. Twagiye, undi natombore wanyu, undi natombore vuba vuba. Ni njyewe ugiye gutombora. Ave. Uhita utombora utararebamo. Vuba vuba. Yes, rekera kurya, zana. Kembo se wawushije. Mwabonye? Yes we. Oh, kemu ni hagarare, kemu ni hagarare. Urayihagarika nande turebe? Tombora ryayo. No, mwe bakomeze urye. Jado, tombora. Ariko twarenganye n'ubwo Yesu. Muyomba, komeza urye, komeza urye. Ariko bashyizemo bya Yesu byinshi. Yesu. Oya, nta kibazo, nta kibazo, game yarangiye. Ariko ugomba muri kamera. Uyu nguyu ni no. Tabara, tabara, Yesu. Iyo ni yes. Kidafunguka, yego. Vamo Vamo, rero. vamo, vamo, vamo. Nkuko mubibona. Wisa. Njye ngiye gutombora. Nanjye ndatombora. Navuze ni n'ubundi ni ya no. Alright. Komeza urye wowe. Cyayi ni no. Bite ariko wa mwana we, bite? Mujyane makoko nituva rya. Yesu. Yesu zirimo hano ni nyinshi. Rekera, oya, nta kibazo. Wakosha. Ninde se watomboye? Ninde ugiye gutombora se? Ni wowe. Njyewe? Oya, njye ni no. Noneho ari ibyo rero mwabyishe. Nibyo. Niko biri kugenda. Niwe nyine. Ngiye gutombora. None Mavide agiye hasi. Ngiye gutombora. Njye natsinze Yesu. Umva se. Bo akangaka ni akanyatso nomboye. Nyatso, ongera ugire icyo bita urye, ongera urye, era vuba vuba, widuteza nyatso. Umva kwisa. Era ihangane, widuteza nyatso. Watomboye ariko munagukubitira ngo amenye ko uri gukinira ku biryo. Ni no, ngatombo turebe. Ni no, sawa, ngaho rya nawe, tombora nako. Umva kwisa ngo mu. Have, reka rye. Nibyo, reka rye nyatso, irire, irya, nta kibazo. Oya, nibyo, narya rata nyatso, rya. Komeza mwereke Abanyarwanda aho bigeze. Yes, irya. Nabisubizamo aho ngaho. Akira. Kamere kwigi kugira ngo Ngo nkuko mubizi ngo nogeye ngo no. No. Yes. Gusa ngo nyine gutombora no. Mujomba, wariye? Ni Yesu mwayibonye, Banyarwanda. Ni yes, izana. Nta kibazo. Nyine tombora wowe, nta kibazo. Ndubye nyine. Patino atomboye yes. Vamo muyomba. Uyu wose nyama zashira gute se singizi. Jado, tombora. Asigaye umuceri umuceri mushyiremo none. Patino, komeza urye mwana. Ngiye gutombora. Nkuko ndobeye ngo yes. Jado ni yes. Jado, ngaho. Njye tombora. Jado. Hari abantu batariye. Jado aguye ku. Nanjye natomboye Yesu, gusa ariko ntararya. Jado, ngaho rya. Ubwo turadusangira, ubwo turadusangira. Dore njyewe natomboye. Oya, wowe agafashe mbere, wowe agafashe mbere. Oya. Nibyo. Yesu. Hanyuma ugomba gutombora paka. Nyine ntacyo, njyewe natomboye nanjye, rya wowe. Nyine mutombora ese ndakomeza rye muzatombola. Kandi natomboye, rya wowe, ngarekera. Nibyo twashakaga, si byoroshye, nibyo twashakaga. Ngajya urutombora rero. Turebe ibyo ari byo. Agira. Nyakso, tombora. Vamo. Uwo ni Nyakso. Gafungure. Baramahera. Gafungure, ntacyo. Vanamo intoki ariko mpaho ngaho. Ah, ko mbona ari guterura. Ni no. Je ne sais pas. Valentine, koramo, koramo. Koramo, koramo, koramo. Ariko yatomboye. Kurya. Ari kurya. Ni no. Avance. Aha. Nagasize. Ni no. Mujomba. Gushaka inyama. Ngeze muri no. No, nayibonye mutaragira. Yego, Fata koramo. no nawe. Ariko hano umenyesha no. Niwe, sorry. Asi umuntu aracyarya, abantu bose bazi. Mayoneze yanjye iratakaye. Sha, mayoneze yanjye ndayibura. Uramo. Mayoneze zano zose twagiye. Nyine iratakaye sha. Uri gutiza akaguma amarya cyane. Reka twe turi muri tubindi. Vamo, vamo, vamo. Yes. Winabimira gusubiza hasi. Teka muri gacumba. Nari nayiteruye. Vamo. Vamo, vamo, vamo. Vuba vuba. Agezweho. Yego, mwe. Ngaho genda. Iyi ni no nayibonye. Iyi ni Paris. Ninde uri kurya se? Akira. Abanyarwanda mubirebe, dore nyakisatoye no. Bayita Nada. Neda. Umwana wa mama se no ziri aha ngaha, yes, karagiye umuzungu pe. Bano nawe wabucuzinga. Ibyana. Ibyana wabyumvise. Ibi byana byo kwiri arya ni hehe? Gikarama. Ibi bipeti by'ikarama. Nakandagiye umuzungu. Umuzungu cyane. Niko kivuze. Yo! Fata kamwe. Mutarebamo mudasoma nanjye ntabwo. Ireba. Yes, sha. Yes, mwami, wewe ujye cya gikibiti. Ca bugufi sohoka. Nubwo yengetse nabi. Mwihangane. Umwana w'umunyarwanda atoye mana. Atore kuri oya, Yesu we kora mugabo. Njyewe. Rebe service nabakoreye muri wasanga muri no kubisoma. Ariko uko bikoze n'ibyo ukurikiye. Dore nanjye akanya kamwe ngafata nubwo ntaramenya ngo biragenda bite. Ni Yesu? Yes. Nave muvamo vamo. Vamo. Vamo, Vamo, vamo. Yerekane tumenye ite vamo. Vamo, vamo. Ubwo nanjye yo Ndakubanziriza. mbega ngo ndarengana. Yo, ni none urucabana navuye. Nanjye tereka hasi ndebe. Oya dore uri kutumena mwana. Kayi. Kuramo. Akira. Ntugace gatoya turebe. Twagiye twagiye. Turayirya ntabwo. Bantu barenganye uzi no tumaze gutombora. Tombora mwana. Bari batakwicira game, bari kwica game, abantu bazi bari kwica game, bari kwica game. Watomboye wose. Nyamara ndatombora. Tomboye. Iyi ni no. Bamo ni no. Gutoragura ntaragera. Ni no. Ni no yanjye. Navemo. Oya. Ndagutomboreye. Ganda wowe. Ganda wowe. Nakakuriye. Oya nta kibazo n'undi nawe ndetse. Weracyari kujya weracyane. Werindira. No. Vamo vamo. Nawe. Ndikongorera Nyaxo inyama abanyarwanda muri kubyumva. Nyaxo vuga ijambo rimwe. Atomboye Yesu. Vuga ijambo rimwe ku nyama. Bakwishyiraho akantu Nyaxo yarakaye. Barika barika barika. Bro warakaye shumi. Ave ave ave. ave. Ndakoroye se. Garura hano. Era akira tombora. Va uhita uteza Nyaxo. Mana yanjye uzangaruka mu jomba turagerwaho. Kugira ngo mpite ntombora neza. Twereke. Ni yes, ni yes. Vava Nyaxo buvuyeho urongera gukora mu buryo ndagukubita urushyi. Bro ndagukubita urushyi. Bro papa ndagukubita. Nino. No. Bamunzira we ndagukubita era. Thank you. Thank you so much. Akacumba yo. Please. Era ndagukubita urushyi. Yesu we, uranakopeye we. Nanakopeye ko none. Reba ikintu kimwe bahaze. Patino ari gutombora yiryamye. Ni Yesu atomboye. Komeza, gusa komeza. Akoretse ngiye ngo ngiye. Bari, dukora outro. Ubundi ni wewe gutumba. Mwatomboye, undi ahereje. Mwatomboye. Mwatomboye. Okay. Thank you. Nitombore witunze. Udupapuro twashize. Yes, muvemo. Nanze bahita wavuka. Okay guys, nkuko mubibona udupapuro turashize. Nizere ko yagenze neza. Utsinze ni Game yawe yagenze neza. Nahujije ibintu bimwe. Oya turi gukora outro n'ubundi. Nongeye kubashimira mwebwe mudahwema gukurikirana ibiganiro bya Paris TV. Kora subscribe hanyuma Paris Rwanda okay time. Nongeye kubashimira mwebwe mudahwema Ndashaka kwigana politikanga. Okay twagiye. Vuga nk'uri gusoza. Nongeye kubashimira mwebwe mudahwema gukurikirana ibiganiro bya Paris Rwanda. Kora subscribe niba utarayikora, kandi niba warayikoze kora share and comment, hanyuma ubwire mugenzi wawe abwire mugenzi we ko Paris Rwanda yasohoye video. Nk'uko mwabibonaga rero, game irahumuje. Hanyuma rero nagira ngo mbabwire utsinze, bamwita Kembo. Nk'uko mubibona, udupapuro turashize, hanyuma umuceri wari uryoshye. Ndabakunda cyane, tuje abavandimwe mwese mudahwema kudukurikirana mu Rwanda, i Bugande, Afurika ndetse n'isi yose muri rusange. Thank you so much. Kembo aramubwira ngo aratsinze, birafunguye nanjye. Muri uyu muceri iki gikoma numva utaryohe, ntabwo undyohera habe na gato. Amasambusa ukuye. Njye nahaze. Akantu ko kubona uko nshaka njyewe nawe. Ya game yarangiye ko abahungu baracyarya umusore. Watermelon muyizane nayo. Watermelon bayize karame. Isambusa zari nzima pe. Patino. Patino. Naje guca ya boro y'inuzi y'amandazi muri mazina niyo. Iturayakunze. Amandazi niyo yanjye. Ariko mbanza mukunda ibibenya. Benya ni ahubwo wari ni nawe wari maye yo nyinshi. Izo nahaze wallahi. Dore ngiyi. Iyi mayoneze ni intariyana iraremereye koko bayita bravo. Dino sambusa jada ni yawe. Yirye mani. Oya, muyirye mani, muyirye isambusa. Nese ushaka kunyicisha isambusa mwa? Ndi kwicira si isambusa yakwica. Ni ibintu byamenetse. Tuwariye twa. Bravo. Abagiye kwa Paris ni ugucyura igicupa cya Molinov. Aje muri cano bwa mbere arariye. Howard. Bita kakibuki. Iyi katumbaye ni nzima pe. Katumbaye se ni Ni nzima kabisa. Nyuma gasenda. Narusenda rurimo. Arusenda ruri kumwe ni nzima man, ni nzima. Nyine biba ari bibisi, ntabwo umuntu ashyira mu Ntabwo ariko. Nuko bikase ko cyangwa ngo ngo vinegere. Uri munsi. Bita jado. Jado. Ntabwo nitwa Jado. Ese iyo sambusa yaguze uyiriye ndoye hekenye ntarizi. Ariya mwirabura. Shaka mbabwize. Umujinya wawe inkoko yose. Ari kwigirirwa gutya kandi isambusa ni burasenge. Iturya, iturya. Iyi niyo natsindiye yatumye ndya inkoko. Bisa n'ibuka igifoto nagufa.